ibyo Wayz yanditse noneho yandikira hu ha. Yeah, I wanted you when I found you, wanted you when I found you. You said you never leave, you said you have the love I want. Now you wanna change my mind, ngo mpore nkwiruka inyuma. Gusa ntibikunda unless we love each other at the first time. You show me that you're with me while you made me believe in all the next time. Oh no, kajumfata ngabana. Everybody call me a crazy girl. Nubwo nsanga wabimenye ntinze. Aba people bambona nk'umwasama. I'm a bitch in the eyes of the crowd. Ways on the way. Ugera naho uvuga ngo nareshya nawe ngo ari uko mpagaze ku ntebe. Kuba uri muremure ntituburi imvura ngo uyiduhe. Vava kuba ari mugufi ntiyarayabe kuba muremure ahubwo yanguwe mwibutse. Juna kakubwira ati Shuwaye, maze igihe nuko inanjye narakubuze, nanjye ndagukunda. Nuguhita mubwira ati ngeze mu ijuru. Iri ni ryo juru ryanjye rya nyuma. Bon appétit, Joyeuse. Namubwiye ati ndagukunda arambwira ngo ahubwo Joyeuse Gomez niwe nari naravuze nari narakubuze nk'uko abimbwiye ati Juno ashaka kukubwira ngo nari narakubuze wakitwara gute yego rero yaje arabimbwira ati nari narakubuze yongeraho ngo iki ndagukunda kiwe.